Ndabona Jeka imipangu ni utya bajya bamukubita, buriya abyutse bamukubise. Ariko Muhire Keve, bagenzi ba uriya mutipe ukuntu ateye, imiterere ye, ntacyo ajya asiga inyuma, we aravuga. Ntajya namwara. Noneho kwibeshya ngo umuhaye interview, avuga n'akari murori. Ntajya namwara. Niwe wegeze kuvuga ko abakinnyi bareba bamaze iminsi badahembwa, kandi ari sakirire ngo kuvuga ikintu nk'icyo. Abantu bamuhaye mikoro ati: "Ubu turayura," ati: "Ubu nta kintu, tumaze iminsi tutararya." Bahita bamuhagarika. Yarongoye umukecuru nawe amumereye nabi. Ariko sha murasebya nyamwabaginga. Ntiyasohora n'urumiya atabanje kubaza umugore. Ubu rero akazi kaba karangiye, ubu baba babuze icyo bambwira. Ubu barambwiye ngo ngende ndeba reba utuntu n'utundi, ngo ngiye kwitembera. Bagiye mpaka kukubwira ngo cleaning station wari uriho. Oya, no, amatoti ni ugufata toti. Ugenda uziteranya zose. Ugenda uzishyira kuri neza, nk'aba barimo gukora babura amatoti, ugenda uyabegereza. Ubu ngiye kwibyinira umuziki. Reka niyumvire Ubwoba inkuru none. gucunaguza gake gake. Reka niyumvire inkuru neza noneho. Rusheshangoga, uremera ko ngutwara Lift mu irarangiye kipe? Taifa. Uremera ko ngutwara muri Ubu ni nkaho mba nyirangije. Gushakira agakipe ko mu cyiciro cya kabiri hano muri Mexico kaguha 50,000 by'idolari? Ubu ndi umutoza ukomeye, ndashaka ko Agent Kasuka anyungiriza. Nta n'umukinnyi wo muri Mexique uyahembwa ayo ngayo, no muri izi kipe zikomeye za Monterrey na Agent za Steve. Chicharito. Kasuka mu ikipe ngiye gutoza agomba kunyungiriza. Ubu Taifa, ubu za Columbus cyangwa za Cincinnati ntizabonamo umukinnyi? Amakipe uri Bakandiraho. kuvuga, amakipe uri kuvuga, uzi urwego ariho buri. Yeah, exactly. That goes. Columbus Crew cyangwa se Cincinnati. Ubu ngubu ngewe Na za Chicago Fire, bro. We Sharifu. Buriya zirakomeye. Next Ziriya year zirahemba ndamanuka neza. ndaba ndi gutoza under 17 y'u Rwanda. Asa wewe, genda genda igihugu. Ziriya zihemba neza. Uzambaze je yaranze. Steve, reka gukanga. Weza n'ibihuha. Gukanga. Umuhungu wanjye Mario singiye kumutwara se? Cyakoze hari Banza umuryemo ayo ngayo, wenda urebe ko uyabona, ariko nyine ibyo by'imishinga yindi yo wapfe kabisa. Ariko se aratwara Mario, uwo nguwo atanga visa? Ngo yamuboneye agakipe muri Mexico. Kuba mushyira mu cyiciro Cyakoze cya hari umujene duturanye ugurisha abakinnyi, niwe wari wazanye ntuza uriya nshuti y'ino muri Taifa. Knoxville. Taifa, hari undi mupeti wapfuye ubusa bitaga Inki, wakinnye mu academy ka Barca w'Igikondo. Oya, ni ntuza. Rero amazi ya Bamwita Uravuga Iradukunda Blaise. Inki. Uravuga Blaise. Ntabwo ari Blaise, bamwita Iradukunda Inki. Sinzi imba Rusheshangoga amuzi. Yakiniye muri Ariko Ramazi. amakuru y'umuhungu wanjye bita Yakiniye Blaise muri kwe. muri Ramazi ya Barca. Ramazi yayikinnyemo ntuza Blaise. Ewana umupeti. Blaise yajyanye na Haruna muri Espagne, ubu niho bari. Ntabwo nabonye Gukora ibiki? ifoto. Bagiye Nabonye kwiga? ifoto hamwe na Torres. Bagiye kwiga Atletico Madrid, se ntuzi ko iri kumwe n'u Rwanda? Ah, cyane. Bagiye kwiga ibijyanye Biranshimishije n'ubutoza. kabisa. N'ubundi aratoza, Blaise yatozaga abagore ba FPR. Ni umutoza. Ahubwo nabonye Visit Rwanda yabapostinze ari kumwe n'aba Torres, Fernando Torres. Ya. Uzi uriya mutipe ntuza, uzi indimi yari azi? Uzi ko avuga ikiespanyolo, avuga igispanish vibaya sana. Ubwo nyine nawe aratahana ubundi. Asimbuye aho ngaho. Hari undi mwana. Ko yasinziriye se? Gasoko wapi, sinzi ibyo ari gukora. Hari undi mwana umwana wa mushiki wa Ndori uri gukina muri nuza. Sinzi umuntu wasinziriye ariko. Kasuka ari kugona waraye. Ase ninde uri gusa? Jay yavuye mu nkuru ari guhirita. Ahubwo biri bwitibure nka kwa kundi uriya kabaye. Yagatayemo si uvuga kudari kuvuga. Yagweye udusitera twamumunze. Kandi abantu banini baragona fo. Ntabwo ari bubyuke, uriya biritibura ntabwo. Mu gitondo turamuha remix. Pinja ndamuzi, ndamuzi Pinja. Pinja ari mubi cyane. Ndabona Jeka. Ubu ariko ntawe ufite nimero ari guhirita. Umu agent sha, umu agent arasinziriye. Wamuhamagaye. Yari afite agatwe. Ukuntu yari amaze kuvuga wagira ngo Taifa yari afite agatwelve ka siteri iruhande arakamiminye. Kurara ijoro uri kunywa n'inzoga ntabwo bijya bihura. Arimo arohereza. Oya, Gasuku ntabwo ajya anywa inzoga nyinshi, buriya akubise nka dutatu turamujwigiriza. Abantu banini ntabwo bigombera inzoga nyinshi, dutatu Buriya tune ntureba. Turabaye. Ubu mu kanya irikuraho bari bumwoherereze twa tuntu. Muri kumuhondera amakanya mu matwi mwarakumuti. Ubundi nje yanyweye Nayo udusitera dutatu. wamuhamagaye. Steve, muhamagare. Kanze muhamagare ngo. Nushaka mutibure ariko akora amajabo. Igitotsi kandi iwabo haracyari karubu ni kare. Yasinziriye ku ntebe. Baraga saa 5 cyangwa saa 6. Ni nka saa 5 n'igicu. Nka data. Kasuku ubu yakora akazi k'ijoro ra. Ntabwo yakabaye. Nkuwa ari umu DSP bahora bamwirukana. Ntabwo ari kuyifata. Ntabwo bamwirukana, bamufunga. Bagufata ifoto. Kandi umenye ko telefone ibamo n'urusoneri rukubita ariko. Bro, hari ibimanaja biza bikagufotora, wahakana ko wasinziye bikakwereka ifoto. Mipangu ni urya bajya bamukubita, buriya abyutse bamukubise. Oh, yaranyishe kabisa nga igitotsi aragiturikiye. Ngo bamwita Sukuji. Aha ngaha ntabwo isoko igikora kabisa. Uburyo ateye story iminota 2 none aguye kaho. Ariko wamwumvaga n'ukuntu yavugaga, yari yaritayemo. Yatayemo abiri. Nta nubwo. Umutaramu ugomba kujyana abana muri Saint Etienne ko usinziriye. Ngo Nkombo yasoreje kuri Nkombo FC. Umu agent wa Saint Etienne. Yakiniye ku kirwa. Ni uw'amasambazo uyu wenda kurahiye. Ubundi uzi ubundi Jay yari i Kigali cyangwa n'ahantu hose Hano muri yibereye. comment bishimye. Ngo mumureke, ngo tumuteze Kigali. Muri comment bari kubaga. Uzi ukuntu turyoherwa no gusoma comment, mwumve ngo umva ikigurube sha. Buryoha biri ku bandi. Ngo Muri comment bari kubaga.